ngiye kuyobora bagenzi bawe muri rugamba rwa gushaka itike ya cyane daboro nakiriye neza kuko si ubwa mbere ngiye kuyobora bagenzi banjye n'ubundi muri ekipe ya mbere y'igihugu ndi muri ba kapiteni bayoboye bagenzi banjye ngo ku bwanjye ni iby'agaciro si waba umuyoboye bameze neza twiteguye neza ngo atane cyangwa se ubona ya ndabaganiriza kuko abenshi ni bashyashya harimo abasanzwe bahamagarwa ariko ntibakina niyo mahirwe yabo kugira ngo bagaragarize umutoza ko bari abakinnyi bakuru bashoboye ku buryo no muri kampu itaha bazaba bahari so nahabo guprovinga ko bashoboye kandi kumwanya ko bashoboye ahubwo hasigaye ni uko tubaba hafi tukabasapotinga kugira ngo icyo cyizere bakigaragaze kugira ngo babashe gutanga umusaruro hanyuma yarakwita icyo wabwira abanyarwanda cyane cyane ku bijyanye n'izi mace za champion fayizi ya ni mace nziza kuri twebwe na match itoroshye ariko nta kipe n'imwe iba yoroshye iyo tugiye guhura nayo yaba cyane cyane amakipe y'ibihugu ujya guhura n'ikipe yiteguye neza kandi iyo wateguye neza uratsinda sumva ko ikipe ya Djibouti ntabwo ari ikipe yoroshye kuko tumaze kuyireba uko ikina turakoremo irema zimwe na zimwe bagiye bongeramo ku bwacu navuga ko ntacyo bidutwaye twiteguye neza twakoze imyitozo neza ahubwo ubwanyu icyizere kirari tubona resultat.